bwangu abo muri aka gace kangege nimuhaguruke harimo abari abayobozi harimo nabizera namwe murabireba ko ari umunezero nimubarebe neza bahindukire mubarebe bitegereze aba nibo bizera banje amen aba ni nabo bagiye kumfasha kwakira n'abandi bashyitsi baturutse hirya no hino batari muri aka gace kangege reka dusabe ngo imana ibahe umugisha amen nimwiyicarire murabona atari igitangaza se aba nizo ntwari zihagaze kuki kwibendera ku bugorozi banze kujyanwa n'imiraba satani yamaze guteza mu itorero ry'imana ubwo mukanya harakurikiraho n'ubuhamya bwabo baragira ibyo bababwira ariko n'abandi nabo barwanya intambara ariko zikaba zaracogoye bo baramaze kunesha data ubwo abandi muceceke twumva amajwi y'abanyengege bazamura ikiganza twakire bene data baje kudufasha guterana uyu munsi turabakire mu izina rya Yesu abandi baho umugisha amen Yesu umunezero ni ibyishimo kandi wenda mu makuru turi buze kuyabaha ni umunezero dufite utangaje ngaho n'abandi twese hamwe twakirane turakiranye mu izina rya Yesu Imana iduhe umugisha amen reka mbabwire muri make ku isabato ubwo twari tuje inaha ngaha nibwo twahageze bene data barahunga bariruka aho bahungiye ni hariya hirya yo gutuma bene data numvije ngo nzungu ateraniye hano hirya nandi mu bandi koko umuntu w'umusaza ufite imvi ku mutwe ugaragiwe n'umwana w'umusore umeze nkandi mu bandi birakwiriye ko bahunga ikibanza itoro ryateraniragamo bakajya guhisha bizera mu rugo rw'umuntu ntabwo mubona ko ari ikibazo none siyo baza batugahurira hano tukarambura impapuro zera imbere y'abera noneho abantu bagahitamo ukuri bikaba nk'uko byabaye Karumeli nabo bakagaruka cyangwa batsinda ko twe dushaka ukuri natwe tukagenza dute tukagaruka ni ikintu gitangaje n'ikimenyetso gikomeye cyo gutsindwa kw'abagabo nta muntu uri mukuruhunga nta nkota iri hano ni bibiliya aba babazire aba batuyisenge babanye n'aba bagabo banzungu uretse nkandi mu bandi wabwakiriye ino ukiri muto mu by'umwuka ariko banzungu ngira ngo twabwakiriye rimwe ni gute bumva bene se bahingutse bakajya guhisha bizera iyo hirya ntazi ntabwo mwumva ko ari ikibazo rero twabagiraga amakuru hirya gatoya twigeze guhurira ikarama nabo tugira amahirwe tubona turi kurebana na Rabani na Rene n'abandi nari kumwe nabikora Imana uyu na Byiringiro aho ngaho ijuru ryariyerekanye mu butware bwiza bw'umukuru w'itorero rya Karama wari utuyoboye noneho amatorero atatu ahita aherera ku kuri n'ubu aravuga ati nimuhurire nyaboneka barakingingira abantu ubumwe ngo tuzahurire ku mushaki ibibazo birangiye Eugene warabizi ndetse aranagira kwihangana kuko itorero ryanjye gerisa nkaho ryamuruhije cyane kandi mu bamuruhije nanjye ndimo gusa rero nakiri ubutumwa bw'ubugorozi ariko butarabivugurura wenda nubwo byatangiye kera ariko cyakiri ubutumwa ntabwo ivugurura ryari ririho nakiri ubutumwa mu mpera za 2023 ari ku itariki 25 niho nakiriye ubutumwa zo kwa 12 ariko icyo nshima Imana ni aya materane yabaye uyu munsi n'ukuntu twayitabiriye n'ukuntu umunyengege twabyumvishije nubwo harimo benshi bagiye mu ivugurura ariko abenshi bafite umutima wo kugaruka hano kari mukomeze mu basengere natwe dutangire urugendo mu dusengere kuko igihe twabeshwe ni cyinshi ubwo byabayeho tuza muri lokali byabereyo narabibonye ariko nje byanciye intege nagera inaha ku itorero nabwira abagabo ba hano nti mbese ko mwabonye buriya bintu kuriya bati natwe twabibonye nk'ibinyoma ariko bawitonze tuzabikora igihe nikigera
abwira nti mu butumwa twahamagariwe gukora ntago harimo nzaha ubwo ni ugukora igihe ubyumvishe noneho nakomeza kubabwira nkumva ntabo byitayeho ubwo rero nkavuga nti abantu batari kubyitaho na hano ndi naho nkaba ndi kubona ntakigenda ndavuga nti cokoza ncika intege nsubira mu babiri ariko narabyumvishije ndavuga nti ubwo ndi kumva mwageze inaha bafatanya nta kibazo amen eh ngaho mureke tumwakire amen ibyiza ni byinshi muzakomeza kubyumva.